Muganga numvise mama azakankuraho ngo nde Ese ko yiwamitse mu muryango we byagenze bite? Eh? Uburaya bwawe ndabuhaze ndaburambe do bugeza nka ndinda no kuruka. Kugeza hanga? Ndinda no kuburuka. None se ndasamba nawe ukamira. Wanakonaga kamera ubwo mafuti yanjye mu bundi mukamurisha uburakari. Ubwo ngo rero gushaka impamvu zo kurakara. Umva uburaya bwawe ndabuhaze ndaburambe bugeza hanga. Ah. Bwo kugeza. Bugeza hanga ndinda no kuburuka. None niba bukugeza buruke. Abagabo b'indayamuragwira ubu ngubu utashye uvuye mu bandi bagore ubu wari umaze iminsi uri hehe nagwe inzu yinjiramo umva ntabwo inzu yinjiramo umva ndakubwiye nagwe inzu yinjiramo iyi nzu ntabwo uri buyinjiramo ntabwo uri buyinjiramo uzaburuke ubone se ubunda umva ndaburuka uzaburuke mujya muvuga ngo abagore ngo nitufate ibyemezo ikibazo ubwo mwicaye muzi ngo abagore ngo tudafate umwanzuro ndaje mwereke umva kanje nawe uya niba ari umwanzuro ubu ngiye guhangana nawe ngiye kusaba ubure sinze ndaje mwereke muzi ko abagore harya ngo tudafate ibyemezo bafashe ibyemezo saba nta kibazo bifate nacyo bitwaye surangangisha ngo bugeza uzaburuke urasambana ubungeza hanese bukugeza warabumize ariko tubikemure uzaburuke ndaje uva ndaje mwere kugaba icyo ariko ufate umwanzuro ufate ngomba mukanga abagore ngo afate ibyemezo ndaje mwere nange ntegereje kureba uwo mwanzuro wafashe ariko uva ndaje mwere Ndagiye. Oya genda rwose uzibane nange nzibane. Hari cyo bitwaye? Bye. Bye. Okay, urugendo rwiza mama. Ubasuhuze rwose. Uzibane nange nzibane. Genda. Ndagiye uzanyifuza. Genda. Bye. Okay, genda urugendo rwiza ahubwo ubasuhuze. Tari kunyinginga ngo wenda ngo sheri ngo wahagume. Oh shit. Nimaze bikiraya koko. Bye. Okay, genda urugendo rwiza. Sawa. Umva cyakoze naziragwira. Siyo ngiyo nishakira. Umva uri kumba nani ukajya ngo sinyena yo. Umva ndagenda. Ndagenda. Uhagarize moto se. Ndagenda umva ndayitegera. Hey. Bye. Okay, genda urugendo rwiza ahubwo basuhuze. Wa mugabo we ndagusize dodo naka karonga kanga kazikamire aka wakabonye nubona nkarenze ndimo kugenda umva umurare kandi ugenda twambiye kufata umwanzuro umva ndagenda genda ndagenda bayi ngose bayi okay genda urugendo rwiza ahubwo basuhuze Oh shit! Yes, honey. Oh shit!
Imyaka mfite nta muntu ukintera ubwoba njyewe. Naga bahungu bazi gukora akazi. Bakira ugende nushaka n'umuceri utware nayo makara nari nsigaje uyajyane uri yagiye kuzana gaze. Hasoni, kuko bwungeza hango ngo ndagiye. Kutagenda none utegereje iki? Erega wowe ntaho wajya inzu yanjye urayizi. Ubonye nari ngize amahirwe ukagenda. Asikira.